aviation crews, destroying a column of Ukrainian armored combat vehicles and air defense units. Nkuko tubizi twese, Uburusiya na Ukraine bimaze igihe kitari gitoya mu ntambara. Ibihugu byinshi byararebereye, ibyakagombye cyangwa se bishobora kugira icyo bikora, byose biricecekera. Afrika ibajije, bamwe bajya ku ruhande rwa Putin, abandi bakajya ku ruhande rwa Zelensky. Hakaba babuze amahitamo, ariko benshi bari muri ntiteranye. Nitwa Tavo, reka tuganire kuri Vladimir Putin, perezida w'Uburusiya, umuyobozi utavugwa, umuyobozi utinywa na benshi, umuyobozi ufite igitinyiro kidasanzwe kuri iyi si. Ubundi Vladimir Putin ni muntu ki? The timing of the attack was not specified either. Amazina ye yose ni Vladimir Vladimirovich Putin. Yavukiye mu mujyi wa Petersburg mu Burusiya ku itariki ya 7 Ukwakira 1952. Yiga amashuri makuru kuri St Petersburg High School mu Burusiya. Usibye Ikirusiya nk'ururimi kavukire, Putin azi Ikidage n'Icyongereza neza cyane, ariko mu bikorwa byinshi bijyanye n'ubuyobozi akoresha Ikirusiya. Mbere yo kuba umukuru w'igihugu, Putin asanzwe ari umusirikare, yabaye mu nzego zishinzwe ubutasi hanze y'Uburusiya KGB. Aza gutorerwa kuyobora igihugu mu 1999 kugeza muri 2008. Yongera kwiyamamaza muri 2012, aratorwa kugeza amagingaya, ariko yigeze no kuba minisitiri w'intebe. Putin yize amategeko kuri kaminuza ya Leningrad State University, usigaye yitwa St Petersburg State University, aho yize guhera mu 1970 kugeza mu 1975. Vladimir Vladimirovich Putin ni umwe mu bakuru b'ibihugu badakunda gushyira ahagaragara ibirebana n'ubuzima bwe bwite nk'umukuru w'igihugu, ariko ibirebana n'ubuto bwe kubivuga byarisanzura. Mu biganiro n'ibitangazamakuru, iyo bamubajije ibirebana n'ubuto bwe, Putin asubiza ko mu bwana bwe yakuriye mu rugo rukennye, rwari rusangiye inzu n'undi muryango batagira icyo bapfana habe na gato. Mu nzu yabagamo imbeba nyinshi, Putin ngo akaba ari we watinyukaga kuzirukana. Abakurikiranira hafi ubuzima bwe nubwo bitoroshye, bavuga ko Putin atishimira igihagararo cye, akaba areke na metero 1 na santimetero 42, ndetse ngo niyo hagize umubaza icyo kibazo cyangwa se icyo avuga ku ndeshyo ye, ngo arakureba gusa akakwihorera, mbese akicecekera. Ariko buriya abanyarwanda barabahanga, baravuze ngo ubugabo si ubutumbi, cyangwa se ubugabo si igihagararo. Nubwo Putin ari mugufi, ntibimubuza kuba ari indwanyi kabuhariwe. Urubuga Top 10 Media rucukumbura amakuru ku bantu b'ibyamamare ruvuga ko hari igihe Putin yari ari kumwe n'abanyamakuru bari mu kazi mu ishyamba, maze bacakirana n'urusamagwe rushaka kubarya. Putin akoresha inkoni yari yitwaje, ararukubita, biza kuruviramo gupfa. Nyuma yaho, nk'umuntu usanzwe uzurusamagwe, urumva ko iyi nkuru itangaje, ariko ni ikikwereka cyangwa se ni ikikumvisha ubuhangange cyangwa se umwihariko mu bijyanye no gutinyuka kwa Putin. Ku myaka 18, Putin yari afite umukandara w'umukara mu mukino wo gukirana uzwi nka judo, ariko ajya ananyuzamo agakina indi mikino njyarugamba nka karate na kung fu ndetse n'indi. Mbere y'uko atangira kujya mu buyobozi, yabanje kuba mu rwego rushinzwe ubutasi hanze y'Uburusiya KGB, nabivuze haruguru. Atangira akorera mu burasirazuba bw'Ubudage kuva mu 1975 kugeza mu 1991. Reka turebe ku bijyanye n'umutungo wa Putin cyangwa se icyo batangaza. Abakurikiranira hafi ubuzima bw'uyu mugabo bavuga ko yatandukanye n'umugore we muri 2014, bamaranye imyaka 31, bafitanye abana 2 b'abakobwa, Maria na Katarina. Umutungo we mu mafaranga ubarirwa muri miliyari 70 z'amadolari y'Amerika.
akaba afite inzu zisaga 20 zo mu rwego rwa villa, harimo imwe ifite agaciro ka miliyari 1 y'amadolari yitegeye inyanja yo mu karere hagati ya Aziya n'Uburayi. Ntibyoroshye kumenya amakuru arambuye kuri Vladimir Putin, ariko aya niyo twabashije kubakusanyiriza. Mwakoze cyane, nitwa Tavo, kanda subscribe, ni inkunga ikomeye kuri twe. Naho ubutaha.